Nako vote unajyansuye. No, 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 no. Simana, ubundi wo nkururiye ubonaga se nari kwigira Nahuriye imbwa rwose. Kugusebya gusa n'umugeri bijyanye. No, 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 no. Uzi ko wagira ngo rwigiye kaminuza gukubita abantu. Ese ndugwamo rwose, ese ndugwamo. Uyu mukobwa rwose ntago naba rwose nisondetse. Yego mwa. Se ko numva uri muri totomba sha, numva uri muri totomba. Asona ntupfupfunyitse he? Se none iyi ntebe ko mbona wicaye uri n'intebe ebyiri, iyi ngiyi yari yicayeho nde? Gusa ubwo ntabwo uzi ko utaganiriye na se atamenya icyo sekuru yasize avuze. Nayo ndi kuganira na viye nyine. Noneho nicari nanjye. Ubu sura ntari bicare nanjye. Ibigambo byawe ni umunsi n'ubundi ntabwo nkwizeraho. Oya, byihorere, ntari bibi kuko wongeye kukubwira nabukura n'amata. Uzi agakobwa noneho turimo turacata muri ino minsi? Ubwo nkubwize ukuri, kubyumva nawe kirebera, kubyumva uri kukabona. Kumbona utangiye kugakunda. Ngakunda ubu se uyu nguyu na awe? Oya, ntari biziba kuko ibintu ugiye kuvuga wowe nta kintu kizima ujya uvuga. Reka nkwereke igihe nkwemeza ariko umwana cyari ikintu kijya kingora kubyumva, ibintu byo kuvuga ngo "I love you". Ibintu rwose ngewe birambuye. Ayiki? Ntabwo wabyumvishije ko kuvuga ngo ndagukunda. Ibyo bintu ni ukuri, ibi byose ndabikora neza neza fresh, kubyumva. Yesu we. Ariko ibyo bintu Uzi ko uvuze urwo rujambo ngo mu nda hagahita handya neza neza neza, mu nda hahise handya ngo ndagukunda. Ubwo se wowe ujya utinyuka ukabivuga? Ndabivuga. Sha, nabe nawe ugira ayo mahirwe yo kubivuga, njye ndamutse mbivuze. Wenda nubwo mbivuga, kubyumva, ariko rwose nari mfitiye icyoba cyane, kubyumva. Noneho reba, uretse banze nkubwire, sibyo, banze nkubwire, kubyumva, aka gakobwa turacata ariko ko ntabwo kanzi, kubyumva, kazi ariko ko ntabwo kanzi isura, kubera yuko urabona ino phone yanjye ntirakaze cyane rwose, urayibona, nubwo rwose ariko irakaze. Wiwe arambona, nako ngenda mubona ariko sambona. Ubu ndashaka yuko jyewe tujyana kano gakobwa nkagahamagara, kubyumva, nkagahamagara, noneho tugahura ahantu kakemeza. Buriya nubwo ngiye ntinya, ariko ngewe niyemeje ikintu ntagikora da. Waretse tukajya iwabo? Eh? Waretse tukajya iwabo ko igihe gihari? Ariko mwana, ngiye buriya reka nkubwire, sibyo, umuntu agiye gutereta umukobwa udafite umusaza wiwe. Ubwo uzi hari ikintu nibutse, ikintu nzi kuri wowe, utinya umukobwa uri ufite musaza we, kandi uwo nguwo ashobora kuba amufite. Nta kibazo, tugende, nta kibazo. Ngiye ndaza kwijisha, none uyu munsi singira ubwoba. Ntabwo bugira. Oya, ntabwo uyu munsi rwose ndi bugiye, sibyo. Cyangwa tugiye, sister? Nyine ngiye guhaha. Uzi ko wa mutipe uyu munsi ari buze kunsura? Tujyane se? Ntari imperekeza. Mwana, ko ntangiye kugira ubwoba aka kanya. Byakanya. Oya, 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 oya rwose. Utangiye kugira ubwoba? Oya, nidusanga ngiyo sister, nako musaza wiwe, ni ukuri Imana ngiye reka nkubwire, ndahita mbireka. Oya, oya mwana, oya, yavaye. Nakubwiye yuko nyine tugomba kugira noneho Nyine wikururira umupira. nkisubiraho. Twagiye rero, tureke gutinda no mu magisha. Ariko mwana. Sha, ngiye kamubwiza ukuri, ubwo bwoba bwawe ugomba kubugabanya tukagenda. Ngira basi bangiye n'umumagire. Noneho ngewe ngiye kukugirayo. Oya, nako vote unajyansuye. Tumye wabwira. Mwana, uko ninsanga y'umusaza we uri kubona ndi bimeze bite? Ibya musaza ibyo ntibindeba. Tugende cyangwa umbwira nisubirire. No, no. Ibintu byo, Mana yanjye, nta bintu byawe bizima njya mbona. Ibintu byose byawe ni ukwirukanka, ni Ubwo none se reka urungeze ubwa kane wari urimo urambwira ngo niwe uraza kumara ubwoba. Udushije ubwoba rero, wakaje gutereta noneho ngo ibiki neza neza wari ugiye. Buriya se wowe, buriya ntabwo ari musaza wowe ukomanze? Biri kubaza ni musaza we nyine uwo. Ibyo bintu byo gukomeza uhengereza bamboye, ahubwo nta nubwo nongera kujya n'inyuma n'imbere sha. Mva, ngiye kugusigira aka kantu, nongere mbisubiremo. Harimo amafaranga menshi, uraramuka ugataye ukagenda bakayiba cyane nako. Nta kibazo, humura. Cyakoze urama gitanu cy'ifegi. Umva, utanga uriye ifegi ntakareka bakakiba rwose. Akasha nanjye reka mbanze njye gusoma akafege, ndaje. Ibinyagwa si byo biturutse he? Kandi ushaka gutwara ka kabora ka sisara akarekare kahagwa n'umuntu. Ako tubanze tunahengeze turebe yuko ujyana hasi waretse tukagenda. Se mwana, ubundi wowe nkururiye iki? Wabonaga se nari kwijyana? Nawe uri imbwa rwose. Jye si ubona? Ah, genda, uri imbwa. Njye ndimbwa? Uri imbwa nyine. Urebye wasanga ari wamwe. Ahubwo reka jye nkwereke noneho bya nyabyo. Reka nze njye tujyane ahantu niteretera uwanjye. Nawe ugira turebe. Ese wajya ureka nkabanza nkakubwira ibyo nkubwira? Ibintu tuvuga. Witondesha mpamagara uwanjye. Ibintu uvuga iteka. Unamerekeze. Ibintu uvuga iteka, ibintu mfatamo ko ari iby'ukuri ni bibi. Byose ubu navuze ibintu bibiri nibyo wafashe mukuru. Dore ukuntu ibintu bimeze. Ibiki? Uvuga ko ntabyizeye, mbwira. Mva nyine, tujyane ngenge gutereta umwana wanjye. Noneho Iki se? tugende. Tugende sha, tugende. Ariko mwana, ndabizi wowe n'ubundi se ntabwo nakwizera ugiye gukora ntaho bihuriye. Hase waretse tukagenda ukagabanya amagambo. Ngo niyo abantu uzajya uvuga ngo baransebeje mu mudugudu hose. Kugusebya gusa. Ese n'umugeri bijyanye. Ese reka mbanze nkubwize ukuri ko ntabwo ari ugusebya, twagiye. Tugende sha, ugabanye amagambo. Tugende. Ni hano se? Dore ni hariya. Ni hano? Ni hariya, ubona hariya? Oya, si ubona ko ndangije kumuhamagara kiwe? None Tugende. Tugende, nta n'ibindi bisigaye, ubundi tugende. Ok, ubu se uri kumva nta kintu ufite? Kiki we, sigara jyewe nkora umuti ubyibonere, itsimba ahantu. Na ibyo si ibyo umbwiriza. Sibakubona. Ibyo ntabwo ari ibyo umbwiriza kwitsima, n'ubundi ngewe ngomba kwitsima nkareba yuko nawe bitakugerekera nk'ibyanjye. Nubwo bagukubise umugera, ariko ihangane mana, ihangane. Iki gerise ntibikubeho nk'uko nanjye byambayeho. Egenda wihishe ahantu. Mbese nk'ubu ngubu aka kanya yabibona bikunze ra, urambona ngo yaranyohereza message. Se gukomanga nk'uri kwishyuza, tukurimo angahe ngo tuyakwishyura? Sha, amagambo ufite angana n'uko ungana warwana. Mbwira sister wawe ahubwo aze hano mubwiye. Irukanka ahubwo, ihuti, irukanka. Uwo ni nde muri gucyocyorana? Hanze ari ka kandi mwari muri kuvugana, ariko abaye ari nako waba warayobye. Aka gasore mbona katameze n'ubwanwa nk'ubwa papa. Utansunika cyane, ntabwo ryo. Eh, ni wowe? Ah, ni nanjye, ariko nta n'ibirenze. Turaho neza. Ariko yuko ababyeyi badahari. Eh, nta kibazo, hari basaza banjye bonyine. Bonyine? Nta ribi, ahubwo injira ujye no kubuganira na musaza wanjye. Na musaza wanjye hari akantu ugiye kubazanira. Barangije. John. No, no. Wowe sha, uzi ko nta upfe n'ubundi pfa. Kwanza nta gare ugira, nta na usibye n'inka nta na sumbi ugira urazana hano. Icya gatatu, ubu wasanga nta na mashini n'atandatu nabura ufite abanza gatandatu. Uze sinibeshye, oya, kwanza nta na gardienne ubona afite rwose, ndayibona. Waranze ukitora ngo uje guteta ngo ahangaha ngo kwa Ngofero, nuko se ariho bagera uburimiro. Wumva n'ikindi gihe uzabure n'abandi bameze nkawe cyandama byuho. Oh no. Mukubitwa n'inkuba yagiye ra mpambwa rukubita nkaho rwabyigiye rwagakubitwa. Uzi ko wagira ngo rwigiye kaminuza gukubita abantu. Wa mukubitwa n'inkuba we twazanye ari he wiwe? Noneho niba yabibonye yanyica pe, kuko ibintu namusize ko mperuka ninjira mu nzu bansohora ngenda nkubita amaguru. Aranyica, aranyica. Oh, no.